ayo masaha yaje nka saa munani z'amanywa turongera nyine tujya mu by'urukundo rwacu turibukiranya ndavuga ati nuko nyine bimeze ngiye kugenda muri ayo masaha ntabwo yigeze yongera gutuma nsohoka abashyitsi bamubiri bamba bavuga ati mutari nasohoka ngakagenda turahita tumenya kuri ikigwari ubwo rero byarangiye n'ubundi mbuze uko mbigenza cyane ko bari banakinze ariko si ibyo no gukinga numvaga ko ari ibintu biri burangiye wenda bari kuntera ubwoba navatse ko bashyitsi bahari nakaba hari nta cyaba n'ubundi bashyitsi bahari nkomeza kwica mvuga ati mutecu naza ndabimubwira bandike ngende ariko birangira byanze abaho yuko yagenda nanjye ubwo nyinda mugira umugore ibizaba bizaba inyuma ariko araba umugore wanjye ati nibura wenda uyu nguyu biragaragara ko twanakundanye nta n'ikibazo nimvuga ko nta n'ikibazo gihari ariko ikintu cyaniraga agahinda ni ukwita ntekereza inzoga z'abandi batanze nkatekereza abantu bo mu cyaro bari bazi ko ngiye gutumira na yansabye ko telefone nyikuraho yego telefone nayikuyeho wayifunga mu rugo ni cyaje kumbabaza ni ukuntu nari umuririmbyi nasengaga nkaba ngiye gipagani wishingiye yego twikomereze mu nkuru yacu icyumweru kiraba cya mbere kirageze iwanyu ntibaza kuko bimeze umusore wagukoye nta makuru afite haba no muri famiye ntawe uzi ahantu uri ndetse n'umusore na bashiki umusore nabaga mu cyumba ngo nasohokaga ngo mbe najya kure muri famiye wari wageze ubwira aho nta n'umuntu wo hanze wambonaga buri gihe cyarageze mu mezi atatu umuhungu aravuga ati noneho ndi kubona biri kugera byanga noneho namera ari kundeba nabi kandi kubona nta bushobozi mfite bwo kuba nayimuwe cyane amezi atatu arashize umuhungu niwe wakwibwira ati ndabona situwasiyo zitameze neza ugiye yego byaranguye cyane nibaza ukuntu ugiye gusubira mu rugo n'ibyo byose byabayeho numva birangoye wamubwiye iki muri icyo gihe gusa twarashwanye bashwanye nyine ndarakara cyane ngo ati n'ubundi ubwo ni ibindi washakaga ubwo iyo nabuze ukuntu mbigenza ndeba ukuntu asura mu rugo kandi icyo gihe nari natwite ariko inzira itaragaragara neza ubwo nyine naragiye ngeze mu nzira nibaza ukuntu ndi bujye mu rugo nibaza ukuntu ndi bujye mu maso ya wa muhungu kandi yaranahaturiye mu rugo ukuntu mbigenza mpita mpitamo kongera gushaka akazi ko mu rugo utwite yego inda yaragiye rijya mu mezi umunani itangiye kugaragara amezi umunani ukora akazi ko mu rugo ariko batabizi naragiye ageze nyabugogo ngura igipande cy'igitenge ngira nakenyeye kugira ngo babone yuko nari narashatse gusa kubera ko dutuye mu muhanda abantu bambonye bwa mbere bambajije ati si byagenze gute ko twategereje ubukobwa bikanga bakagushaka bakakubura ndetse n'umugabo wawe ateza ikibazo mu rugo akubaririza biranga baragira ubu bagahehe ndabona ati nubwo yankundaga ariko ntabwo ngiramukundaga nabi uwo nkunda kandi ni nawe twese tunabana mbabwira ko narindi mu rugo barabese none kuko zinjije kubyarira ahangaha umugabo yagiye mu kazi nyine ndababeshya nagiye nicara mu rugo no mu rugo nyine barambonye akubitwa n'inkuba barambaza icyabinteye ndabasobanurira ariko ntabwo nababwiye ubuzima bwose n'ubundi nawe wababwiye ko uvuye mu rugo rw'umugabo yego mama akajya agenda akazana abandi bakobwa akavuga ati uyu nguyu ni we uberanye nawe kandi nanjye mare ariko nkagira kwihangana yego akamurambagiriza akarambagiriza umusore we kandi nawe uhari aho nanjye mare ndaho muri urwo rugo akamuzana tukicara muri saro uko ndi kujya mu gikari gutunganya icyayi cyo kubakiriza ubyitegure uzagenda ujye muri famiye ubabwire ubibateguze ko njye nzaza gusa werekane igihe cyaje kujya rero ngenda ngiye guteguza mu rugo ngiye no kubabwira ko umugabo nyine aje kunsaba ubwo urumva nagiye n'abana twenda duke kuko nifashisha muri iyo minsi n'amafaranga agaragara yo kwifashisha itariki nagendeyeho siyo ngiye gutuma ngaruka ambwiye ijambo rimwe naryo ryambabaje kuza hano ubu yambwiye ati uzi ko maze iminsi mbitekerezaho kuko ibyo mukecuru ambwira nkasanga ari ukuri yambwiye ati viziyo ngezemo
ntago nkwiriye kuba nabana nawe abimbwira ndi mu rugo ndamubwira se bigenze gute kubihinduye bigenze gute kandi navuga ngo tubisezeranye nta rwango ubinyerekamo ariko abimbwira gute nanga kubyemera avuga ati no ntago bishoboka n'abana babiri warabajyanye yego ndavuga ati se n'umutego waneze wo kuba nagenda gutyo aricyo witwaje muri iyo minsi mbitekerezo neza ngo muri kumwe cyangwa muri kuma ntabwo zi nyuma y'ukuntu byagenze ariko ndibuka ko iryo jambo yarimbwiye ndongeye kugarura ubwenge se uko nageze mu bitaro uko nagarutse ntabwo nkuzi uhuye niko se noneho na mama wanshyigikiraga arandekura ndibana n'abana banjye ibihe byiza cyane kuri mwese abadukunda n'abadukurikira tubashimire cyane by'umwihariko mwese mubana natwe umunsi ku munsi aho muri munshezi zigiye zitandukanye twizere ko mumeze neza cyane turongeye turagarutse ibiganiro byacu tubikomereje ahangaha turi kumwe n'umwari mwiza ukeye simbizi niba mu kinyarwanda nibuze kumwita umwari niba nibuze kumwita umubyeyi ariko niyo mpamvu turi kumwe kuko ari buze kuza gufata umwanya uhagije atwibwire tuze kuganira byinshi cyane bigiye bitandukanye umuntu aravuka akamara umuntu batangira atwitwe ni ugutwitwa bakagutwita ukagira amezi icyenda ku bw'amahirwe hari igihe uvukira icyenda cyangwa se ukavukira arenzeho ukajya ku isi ukagira imyaka ibiri itatu ukazamuka ukagera kuri 18 ariko numvise ngira mu ngamuntu basigaye bazitangira kuri 16 ukayifata ugakomeza ukarinda ugera imyaka ukubaka urugo ugashaka ubuhuye n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye ushobora kubwira abantu bakakwigiraho cyangwa se bakiga byinshi cyane niyo mpamvu y'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi nta kindi tugambiriye ni ukwiga ariko twigiye ku buzima bwo turi kumwe uyu munsi tuguha ikaze yego murakoze murakoze cyane kumpa ikaze kuganira namwe ni ibintu by'igiciro kandi umuntu yubaha nitwa Mutoni wabo Christine ndi umubyeyi w'abana batatu kuko mwari sinzi ko ukiri mutoya bose bavuye muri wowe siko utabime bose n'abo wabyaye n'abo nabyaye hari n'abo ureba ku ruhande aya n'abanjye n'abawe ni byiza cyane tuguhaye ikaze tujye kuganira nawe uyu munsi yego Christine uyu munsi uri umubyeyi w'abana batatu ufite imyaka ingahe by'umwihariko mfite imyaka 33 imyaka 33 ubwo wavutse mu kuyiha ngoma muri 94 yego ni byiza cyane uvukiye mu buhe buzima uvukira hehe by'umwihariko yego murakoze navukiye mu karere ka Rwamagana aho bakunze kwita Nyagasambu abantu benshi barahazi nta muntu utahazi n'utahazi ahumva mu mateka ava ni Nyagasambu rirareba nagisupusupu yarayiririmbye uvukira mu buhe buzima wavutse wisanga mu buhe buzima wavutse umuryango umeze ute wavutse umuryango w'abana bangahe yego murakoze namenye ubwenge bena nk'imyaka 3 nisanga mu rugo ndi nk'umwana wa 4 yego birangira urumva hari batatu ariko inyuma yanjye hari abandi babiri bankurikiraga reka byaje kuba ngombwa rero yuko abo bari imbere yanjye batambuka Imana niko yabishimye barapfa muri make rwose n'ingenzi kuko ninjye mukuru mu rugo usigaye ari mukuru ubwo iki gihe wari ufite wari nko mu gihe kingana gute mu myaka ingahe ndumva abasaza banjye wa nyuma twamubuze mfite nk'imyaka 8 wari ukiri muto cyane nkiri mutoya wasigaye mu buhe buzima bwo kwakira inshingano zo kurera abandi batoya cyane gusa nyine kubera yuko abari imbere yanjye bose bari abahungu kandi nyuma yanjye hari abakobwa gusa babiri ubwo byaje kumbira nk'ikintu gikomeye cyane kubera ko agiye nawe agafite nk'inshuti zanjye wenda baza nko kunsura b'abana tungana umwe afite musaza we ngiye nkibuka ko nawe mfite nkumva ni igikomere kinkomereye ariko nubwo nari umwana ko nari nzi ubwenge nkumva koko nta muhungu nako dufite nyine ari ikintu kigoye ariko nyine igihe kiza kugira ndabyakira mu buzima bwa buri munsi ababyeyi bari
ufite ubushobozi bungana bute mwari mwaravukiye mu buhe buzima gusa icyo gihe kandi dufite ubuzima butari bubi bwari bwiza bwo mu rugo bari bifashije pe bari bifashije bitari cyane ariko nanone butari hasi cyane nanone navutse rero mbona muri iyo myaka yose nta kintu nigeze nifuza mu rugo mbe nakibura ariko nyine uko iminsi igenda itanu uko indi za ibintu bigenda bihinduka byaje gutangira guhinduka ryane byaje gutangira guhinduka aho umubyeyi wanjye mamubyara yarahuye n'uburwayi bukomeye bukomeye biba ngombwa ko bisaba amafaranga mu rugo umubyeyi data yaracuruzaga birumvikana ariko kubera uburwayi bw'umubyeyi ibintu bigenda bishira kubera no kumuvuza ibyo byose narabibonaga byose urabibona mama wawe ararwaye ibintu bitangiye guhinduka cyane ni wowe usigaye uri mukuru urera abandi bana ubuzima mwinjiyemo wari ubuzima bumeze gute wabaye mu buhe buzima guhera icyo gihe yego murakoze ubuzima twinjiyemo bw'ubuzima bugoye yego bugoye no kuba narengeze muri iyo myaka ntabwo nari mfite ubushobozi bukomeye cyangwa se bugaragara bwo kuba nakwita kuri umwana wanjye nk'uko bikwiriye ariko nakoraga uko nshoboye aho papa wacu atari nkaba mpari nkamenya ko abana bagomba gukaraba nkamenya ko bagomba kurya nkamenya yuko nayo matungo akenera kurya aho wajyaga no kwahira yego ubwo muzeye yabaga ari kwirukanka mu bitaro nanjye n'abandi kandi mu rugo yego nkamenya inshingano z'urugo kuko ari njye wari mukuru icyo gihe wari wasoje amashuri cyangwa se iyo mpamvu yaje gutuma igice cyo kwiga gisa nk'ikijemo inkomyi oya igihe icyo gihe narigaga ariko uyu munsi nkiga ejo nkasiba ejo ni nkajya mu gitondo nkasiba ejo ni nkajya kigoroba gutyo nyine nagendaga mpinduranye kugira ngo hatajya n'ibindi byangirika mu rugo hanyuma rero ubwo ubuzima bwaje gukomeza kwanga mbona birakomeje kuremba mbona mu rugo ibintu biri gupfapfana ni ko kwita mva mu ishuri ariko icyo gihe nari ngeze mu myaka cumi n'ibiri imyaka cumi n'ibiri ishuri burariretse mama wagikomeje kurwara yaragikomeje kurwara yabaga mu bitaro cyangwa yararwariye mu rugo igihe cyaje kugera bamuzana mu rugo bikangombwa ko ari ibyo umwitaho nkamenya kumukorera amasuku nkamenya kumubungabungira umutekano ubuzima bwe kandi nkita no kuba umuntu wanjye yego nkamenya ko agomba kurya nkamenya ko agomba gukaraba nkamenya ko umuntu wanjye bagomba gukaraba bagomba kurya byose njya bikoraga nubwo nari ndi umwana yego ubuzima burakomeza ubuzima bwarakomeje igihe cyaje kugira mama afite agatege agaruka mu buzima bwe busanzwe ariko icyo gihe hari byinshi nari naratakaje kandi nabonaga icyo gihe hari haciyeho nk'imyaka igera muri itatu utiga urumva nari ngeze mu myaka igera muri cumi n'itatu cumi n'ine gutyo utiga yego mama agaruka mu gatege yagarutse mu gatege twabanye undi mwaka ngira ngo ature agatege turabana ariko kubera n'ukuntu mu rugo ubushobozi bwari butangiye kugenda gahoro gahoro ubona ntacyo twakina nk'uko tukifuza ngo tube twakibona niko kwita nigira inama mbasaba uburenganzira ntangira kuba mu bintu by'imiryango uva mu rugo mva mu rugo kuri iyo myaka cumi cumi n'itatu cumi n'ine gutya cumi n'itatu cumi n'ine kubera icyo afite icyemezo cyo gutangira kujya kuba mu miryango hari umumama wari umbereye masenge yasabye ababyeyi ko twabana kugira ngo kuri umukobwa iyo ageze muri iyo myaka abakeneye akajipo keza abakeneye ko tuvuta akeneye kwiyitaho kandi mu rugo nabonaga n'ubundi ubuzima buri kugenda busa nk'aho bujya hasi kandi nyuma yanjye wari umuntu wanjye barimo barakura nabo bakeneye no kwiga navuga ati wenda nakoroshya nyine si nkajya mba konsoma twatangiye turabana rero uwo masenge arangiye uwo masenge yabaga he yabaga ku giti cy'inyoni hano urenze Nyabugogo ujya Kamonyi hari ahantu ku giti cy'inyoni aho bitaga ikarama yego uragiye yagiye turabana ubwo uvuye mu ntara niko navuga Nyagasambu
uje mu mujyi wa Kigali yego urugendo rwo kwinjira mu mujyi wa Kigali byarangoye byangoye kuko ari ubwo byarimbayeho nyuma no kuba ahantu wenda udasazwe uzi ibintu bigoye ariko ubuzima umuntu agenda bwakira yego mama twarabanye igihe kiza kugira nkajya nsoma mu gukura abo muntu abanjye ubuzima bugeze aho ngo bwaho nabwo bushaka gusa nkaho bunaniye bigenze bite byari bigenze hajyiba nk'umuri mu famiye nimuhoze bikagenda bihinduka ariko biba bigoye uze kuza ugaruka uburyo umwana uri gukura azamuka umukobwa aje muri Kigali hari uburyo biba bigoye cyane n'uburyo we agenda asa nk'uteshwa bitewe n'umujyi ibyo ntago byakubaye wenda bikaza kuba nk'intandaro yo kuba muri famiye bitagenda neza aho ntago bigeze bikubaho byabayeho nakwibuka nabo mu banje nasize inyuma nakwibuka naho mbasize ndetse n'uburwayi bwabayeho muri urwo rugo bikantera igikomere cyane ku mutima hari nubwo najyaga nicira nkigunga nkumvana n'ikintu nshaka gukora byaje rero kugera aho ngaho nyine bona ntago biri kugenda neza murananiranwa niko turananiranwa kuko hari n'igihe namusabaga kuba najya no gusura famiye agashaka kubyanga yaravuga ati nugenda nabasigara ndi mbona rero bitari bukunde kandi nkabona n'icyo nyine ntago ari gukima nk'uko bikwiye yego ora ufata icyemezo cyo kuhava bigenda bitereye kuhavuye icyo gihe icyo gihe nabonye byanze kandi mbona n'ubundi icyo nashakaga nagize ngo mbone ko nakubona iterambere yo kuba nanjye nasa neza nagize abo mbangamira mbona ntabwo ariko bigenze mpita nigira inama yo gukora akazi ko mu rugo ngo mbone ubushobozi bwo kuba nakwita nk'uko bikwiriye umujyi wa Kigali kugara utangiye kumenyana n'abandi aho ngaho wavuga ko ku ruhande rumwe nta nshuti zagiye ziza ziba inkomyi imuganira kugira ngo uze gufata icyo cyemezo cyo kuvuga ati karanije mu kazi ko mu rugo nta kintu cyagiye kiba inkomyi cyangwa se cyagiye kiba intandaro kugira ngo ufate icyo cyemezo inshuti zo nari mfite abakobwa b'inshuti zanjye twaganiraga nk'uko twari nk'uko ubuzi twagiye nko kuvoma bakambwa ati hari ahantu uravunika yego biragaragara twese turabibona ariko ntabwo ukuvunika ariko bagufata yego ntabwo ariko bakwitaho yego nanjye kuko nabira nkabona ni ukuri nkabona nacyo n'ubundi ndi kwiyongeraho ku byo nashakaga yego winjiye mu kazi ko mu rugo mu mujyi wa Kigali ubwo wari ufite imyaka ubwo ni ku myaka ingahe 15 ubwo rigeze 15 iwanyu wari wabibabwiye uvuze ati mfashe icyemezo cyo kujya gukorera akazi ko mu rugo iwanyu mwabiganiriyeho ya tugiye na telefone nayo ifite ntabwo nabibabwiye gusa ni ibintu byanje mu mutima kubera no kubwo bangiraga inama yego numva koko ni ibintu bikwiriye kandi nanjye ngomba kuba nakora kugira ngo ndebe ko iryo terambere nshaka kuba naharanira ryo kwitaho nawe nsabye narigeraho yego yego urinjije ngiye nyigiye cyarageze mbona ahantu nkora icyo gihe wavuye muri urwo rugo uhita winjira mu kazi ko mu rugo cyangwa se wavuye muri urwo rugo hari ibindi bintu winjiramo hari ahandi hantu ujya kuba byagenze bite icyo gihe navuye muri urwo rugo babwiye ko ngiye gusura ababyeyi yego yego kuko uwo mumama ntabwo yigeze mugaragariza ko ngiye kugira ngo atarakara urahava ese wavuyeyo duhinzira yo kuva muri urwo rugo wakoreragamo wabagamo winjira mu kazi ko mu rugo niho wahise ujya direct nta byagenze bito ya narabanje ngira amatsiko yo kubanza kugira mu rugo kuko hari haciyeho umwaka hafi n'igice ntagira mu rugo nigira inama umutima urabona ati reka mbanze ngire mu rugo nzava mu rugo nongera ngaruka nshaka akazi hanyuma icyo gihe naragiye ariko kugira ngo nzabone umuhanda wo kungeza mu rugo byarangoye nkumva nari ndi umuturage nageze ku giti cy'inyoni nareba imihanda nkabona ni imihanda itatu nkabura uwo nyuramo yego biranga birancanga ariko ngira umutima ungira inama nateze hari moto zitwaga uduhene twari zari ziriho naragatinze ndakubwira ati ndashaka ko mungeza Nyabugogo ntabwo nzi ukuntu yabirindutse nyine nagiyeho gusa mbona akazi umuhanda aranjyanye ngeza Nyabugogo ariko nanone kugira ngo uzave Nyabugogo ngera mu rugo byarangoye
narebaga haro ndi bunye njya gutega nkabona birananiye yego kavuga ati ndatega ndacaye ibyo nyagasampa yego tujye nishingikirije umugabo munini nibwo narimbonye umugabo munini ufite inda nazi uko natwite ngiye nibwo naye mwoye yego ndamukurikira na mvirope mu ntoki ndabata hajya niho nje ati ko byari nakose rajyanye umugabo twatinya ngo gusa mu nyamugabo muganga ajya mugenda uruhanda gandi cyakandaka nimbare bazaga ati umwana nacaka we kinago vize ndamukurikira ndamukurikira mpaka ageze mu ngozi mwanga mu ndaragara abaseye mwana biti ndabati ni byiza ambatse siko ndi kugenda ukankurikira amakuru ya ndamwaga ati rwose wa mubyewe ndashaka kundangira ahantu bategere imodoka zigerwa amagana niye wanjanya ranegera ndataha urataha ugera mu rugo ngera mu rugo ndabasuza abona ko nagiye wenda maje gukura nubwo wenda bitari neza cyane ariko nari maje kugira icyo niyungururaho ndabatekereza ariko ndabaga ati nubwo ngiye gusubirayo ntago ngiye gusura kwa masenge ubwo ngiye kujya ku kazi ko mu rugo urabibabwira icyo gihe wabibabwiraga akazi wamaze kukabona cyangwa wari utarakabona nari narakabona ariko hari abakobwa inshuti zanjye nari nasizeyo nari nizeye neza ko ningena nkagerayo bazakandangira bazakakurangira uzakugaruka rero igihe cyaje kugera cyane ko nta na telefone zabaga icyo gihe ndongeranega imodoka ndagaruka ngeze nyabugugu n'ubundi ndongera ntega nk'uko nagiye nega moto ngeza hahandi nagiye kureba umukobwa w'inshuti yanjye rero bitaga Mukamana niwe wandangiye akazi ko mu rugo akazi ka mbere ko mu rugo yego ukinjiramo byari ibintu bimeze bite urumva nubwo nagiye mu kazi ko mu rugo nagiye nkora umuntu ukiri umugeni yashatse vuba turabana twabanye imyaka igera muri ine yego twabanye neza ukora neza ibintu bigenda neza cyane twabanye neza ambira umubyeyi mubira umwana arabyandamurerera abana batatu bose nta kibazo kirimo hagati yanjye nawe yego icyo gihe mu rugo bari bameze bate igihe mu rugo naragendaga nkabasura nkababwira ati aho ndi nta kibazo nabonye umubyeyi naba ndi bugiye akabimamba nkataha nkongera nkagaruka nk'umwana mu rugo yego ibintu birakomeje byaje guhinduka bite rero ukuntu byaje guhinduka muri icyo gihe urumva nabajije kuba gakumi nageze mu myaka ijya muri cumi n'irindwi yego utangiye kuwa tuntu watangiye kumva yaramajije kuba inkumi yego aho uburyo ukireba umusore ukavuga ati ukareba umusore ukavuga ati uriya musore ibyo narabitinyaga narabitinyaga cyane narabitinyaga niyo umugabo yabimbwiraga numvaga ko mbeshya wageze cumi n'irindwi utarakundanaho n'umuntu barabimbwiraga ariko njye nkabitinya biza guhinduka bitewe twibwire inkuru yawe niho tugeze murakoze icyo gihe rero muri iyo myaka cumi n'irindwi urikiri mu kakazi ko mu rugo nyine muri kakazi ko mu rugo ariko hari umuhungu wambwiraga ko ankunda nkumva ko mbeshya cyane ko ngiye nari umukozi aho ngaho muri iyo karitsiye kandi mbona ndi n'umuturage ariko umuhungu yari umwana w'umubakire kandi mbona ndusha n'igihagararo mbona nta n'amahuriro yanjye nawe akavuga ati nta hantu twahurira nkabona ko mbeshya yari gusabye urukundo uramubereye ibamba ni nta mubereye ibamba narabyanze ariko bakagerageza kubinyereka ariko nkumva ntabwo bifasheho yego gusa nyine igihe cyaje kugera akageza naho ngo mu rugo akadusura aho ngaho wakoraga yego cyane ko twari tunaturanye ntabwo yari kure yanjye twari duturanye yego kaza tugatizanya amasede ariko akabimbwira ariko nkumva ko ari kumbeshya biza kugenda bite biza kugenda bite aho byaje guhita ukuntu byaje kugenda rero igihe kimwe twarahuye arambaza ngo witwa nde narabimubwiye umubwira izina ubwira izina tenitwa nabwiye twa mutoni gusa nyine aza kunsaba yuko nazaza kumusura nagiye nkabona nkamenyana n'umukecuru nkamenyana na mushiki we mbese ariko nkumva ntago namenye ibintu byo kugenda mu byo kugenda ujya gusura abantu muri karitsiye ariko wari umaze kumubona neza ubona ko yakuretse urukundo
yanyerekaga ariko nago nabyemeraga. Kuko iki utabyemeraga? Impamvu natabyemeraga nabonaga n'ubundi ambesha revu atayo yanjye. Ukaba wabonaga muri macya arenze pe. Yararenze cyane cyane. Kuburyo nawe icyizere kiburuka uvuga ati umuntu se yankunda. Narakiburiraga. Rero narebaga n'ukuna sa nahaturuka n'ukuna ngana nkabona ko ambeshye. Yego. Igihe cyaje kugira rero najya no kumeza tugahura. Umuhungu bigeze aho ngaho harazana abibwira uwo mama twabanaga. Uwo mama wakoreraga. Yego. Abimubwira ati nkunda mutoni. Yaravuze yarabwiye ati umukobwa wa nyamara buriya turanakundana. Yego. Yaravuze nanjye ndabanga isoni ziranyica. Ariko mburi kintu nkora. Yego. Natekereza ubuzima bwanjye ukuntu nakuze, natekereza ukuntu natangiye kubabara, natekereza ukuntu ndi no mu kazi ko mu rugo, nkumva ni ibintu nadashobora kwakira. Nabitekerezaga ariko nkabona ntabwo nshobora kubyakira, aho tuyu nawe nubuje kuba yababariza ubuzima. Sinabyemera. Igihe cyaje kugera yaraza yicaza umupapa wawe, yicaza umumama waho, arabibabwira, arabibatekerereza. Ahora ati nyamara muti nubwo mbona bitamfashe ko ngiye ndamukunda. Yego. Hanyuma ubu ukabivugaho iki? Icyo gihe nk'iyo yabicazaga akayibabwira ni ihe feedback wamubwiraga, ni ikihe gisubizo wamuhaga? Njye nta kintu nari kuba mfite cyo kuvuga. Naramwiraga gutyo gusa nkumva ko ari ibintu biri aho ngaho gusa byo kuba byashaka kongera kuri na stress. Niyo mpamvu natabyubakagaho ngo mbitindeho. No mama kitira kayimbwa kangwa tinyamaru na kambona ari umwana mwiza. Bora nta kibike igihe mazinanga n'igiye mbona mbona ari umwana mwiza nta kibazo. Nta kintu atwaye. Agusaba kujya kumusura. Ah nabwo yatsaje yansabye kujya kumusura kugira ngo imiryango y'imbone. Yego. Ariko kugira bitinyaga. Yego. Abantu wasanga ibyo abasore njya numva bavuga ntabwo najyagayo. Wanga kujyayo. Nanga kujyayo. We yarazaga mu rugo nyine agatwara n'amaside ariko yaba ari bunaneza akayaba ari wizana. Ntabwo najyagayo. Yego. Byaje kurangira bite? Byaje kurangira. Ni abana batatu. Twabyaranye babiri. Uraza kubitubwira, komeza tubwire. Ego byaje kurangira n'ubundi dukundanye ariko ngiye nkumva ko ambeshye. Yego. Ariko icyo gihe kubera ko nari ndi no mu bintu by'agakiza ibintu bakwigishaga batubwira ngo nta mukobwa w'umwari ukwiriye kujya ajya gusura umuhungu cyangwa ngo babe bari kumwe mu majoro, ibyo rero byose narabyirindaga. Ariko kugira ngo njyeyo akaba ari uza mu rugo kandi nabwo tukavugana ko ari buze n'umumama ahari cyangwa papa wacu ahari kandi tukaganira nabo bahari bisanzwe agaruka agataha. Igihe cyaje kugira rero angurira telefone. Telefone? Yego. Yaje kungurira telefone bitaga karashange. Karashange ko yari afite amafaranga yari umukire. Yari umukire kandi rero yabonye amafaranga akiri umwana. Karashamye icyo gihe amafaranga yaguraga ari menshi cyane. Ntabwo bize gusa nyine yayibayemo nk'impano. Icyo gihe anshyiramo na simukadi anyigisha nimero zo kuzifata mu mutwe. Akajya azinyigisha ngo uvuga 0-7 gutyo ndabyigaza agenda zijya mu mutwe wanjye. Igihe cyaje kujya agiye twari tuganira bisanzwe tukavugana akahamagara. Nkamuhamagara ngeze aho nanjye urukundo ruramfata. Yego. Yego turakundana. Igihe kiza kugera mva aho ngaho ndajya natanza mu rugo. Urasubira Nyagasambu. Kuri ntabwo icyo gihe mwigeze mujyana? Ya. Icyo gihe narijyanye ngenda ngiye gusura famiye. Ntabwo wari ugiye usezeye hahandi? Ntabwo nigeze nsezeye, nari nabatse ikiruhuko. Nibura wenda cy'ibyumweru nka bibiri. Yego. Icyo gihe rero nageze mu rugo ndongera nsura muri korari ndasenga. Marayo ibyo byumweru bibiri handi kwa mubuja bakajya bamumagara. Ndabe ntabwo ndashira urukumbuzi. Yego. Ndumva naramuhamagaye ndamubwira nti ntabwo nzaza vuba, ndi mu rugo hari ibyo nkiri gutunganya. Murumuna wanjye ubwo yaragiye kwiga mu rugo wambwira ati ugureho murumuna wawe kuva agiye ba wicaye hano. Narayicaye mama ari hafi nk'amezi agira nko muri atanu. Yego.
yego muri ameza 5 rero naje kuhura n'ikindi kibazo cyo gukundwa n'undi muhungu ahinyagasamba yego wow undi se byarangiriye aho ngaho oya ndi nako byarangiye ngo kuko namukundaga cyane mugikomeje gukundana ameza 5 muri ameza 5 ntago mwigeze mubonana ngaza gusure cyangwa se muhure oya ariko karasharamye gihari igihari ariyo tuvuganira ariko karasharamye byabaga ari fresh amaze bise menshi cyane cyane birumvikana uza guhura n'icyerezo cyo gukundwa n'undi muhungu yego yego naje gukundwa n'undi muhungu w'umusirikare uwo muhungu yari umusirikare yes twarakundanye ariko we nubwo namakanaga ko mfite undi ariko inabwo yabyemeraga atangira nyine yimenyekanisha mu miryango akageza no mu rugo kabona na muzehe najya gusenga natanga sanga ari gicaye n'umusaza ari kunywa ariko nkavuga ati nge ntago nzahora n'umuntu umwe inzoga we yaranywaga inzoga yego yego icyo kintu kiragenda kima aho urumva ko ntazabara n'umuntu umwe inzoga yego yego igihe cyaje kugera aho mu rugo n'ababinsira bavuga ati nta kuntu wareka umuntu ufite amafaranga umusirikare ngo ntiwageze ngo tubwire ngo ufite undi kandi tutazi tutarabona tutarabona yego nakomeje kubyihangana mugeze ndavuga ati aho bigeze none ngiye kwisura mu kazi mu rugo barabyanga ati ntago wagenda ubonye umugabo aremera gusaba aremera gukwa akakugira umugore icyo gihe rero bura kubira igivuga ngo mujye mwubaha abaso n'abanyoko mwumve icyo wabwiye ntabigindiye ngo avuga ati sina none nimba susugura biragaga nabi cyabaranca mu muryango nkomeza kubana icyo kintu ariko nkumva uwo nkunze cyane wundi nasize yego nasize muri Kigali igihe cyaje kugira nyine biba ngombwa yuko habaho ikintu cyo kuvuga ngo baraza gufata irembo ariko ngiye ntabwo namukundaga wa musirikare yego we yabipanganaga na muzehe na mukecuru ariko ngiye ntabwo namukundaga nuko ari imiryango yabinsizemo aza gufata irembo nsohoka arazitura birarangira batanga itariki yo gusa no gukwa ngenda nsubiye gutumira ba masenge naho ngaho nabaga usubira iki eh nasije gangiye gutuma ujyanye invitasi yego aho wasize umuhungu wakuriye karasharame yego ariko namubwiraga ibiri kumbaho warabimubwiraga byo namubwiraga ku telefone kwamubwira ko hari undi muhungu iwanyu bagiye kugushyingira yego ibyo yarabize yego arambwira ati nje ntago nagufurose icyo umutima wawe uzakwemeza uzaba ari cyo ukora uzaba ari cyo ukora niko yambwiraga umwana mwiza rwose arambwira ati wowe ni wowe ufite amahitamo imyaka 18 ufite ugwijije uzi icyo ni cyiza nubona yuko ari wowe ujya umutima wawe uzagenda ese igihe wenda iwanyu bateganyaga kugufata irembo ry'uwo musirikare ni iki waganiraga n'iwanyu ese iwanyu ntiwabwiraga ko utamukunda bakubwiraga ngo iki narabibabwiraga twaga turi nko mwese turi kugana inkwa n'injoro twahuje urugwiro nkabasobanura nkabwira ati ngiye nubwo runaka bimeze gutya uwo musirikare yitwaga Fred ati nubwo Fred ahunda ariko ntabwo ngiye mukunda mfite uwo nakunze mfite umuntu wamaze kuza mu buzima bwanjye ntabwo Fred rwose mukunda mu rugo rero barebaga ahantu hari ibintu bavugaga icyabizi uwo nguti ubwa ntabwo tumuzi ntituranamubona nk'abasura nkavuga ati ni umwana mwiza nawe turuka ahantu heza nta kibazo ariko mu rugo bakanga kubyumva yishakiraga uwo nguwo w'umusirikare ngeze aho ndabihorera ariko muri icyo gihe nasenga ngo bati mana uzaba ariho ubisobanura yego yego gusubira ikaro Kigali ujyanye invitasi nasubiyeyo njyanye invitasiyo cyane ko mu rugo wambwiraga ati uzagende gro nyogosenge ntibirongoranwe wenda ubigurize ahangaha genda ngiye gutumira uko nagezeyo nkatanga invitasiyo nagiye nawe kuri uwo mabuja ndayimuhereza gusa yarambwiye ati uri kubona nta ngaruka cyangwa kwicuza kwa zabamo na musona uko bimeze musona ko ari imiryango iri kuyinshyiramo njye namukunda arambwira ati noneho ndaza guhamagara iwanyu mbibabaza yabahamagaye arabibabaza mu rugo barabimwe bambwira ati twanyweye n'inzoga z'abandi bafashe irembo ubwo ngubwo ugikurikiyeho nyine ati mushaka ko baduteza ingaro z'inzoga yego cyane ko yari yanyemereye no kungurira imyaka kugira ngo tumukure dusezerane imyaka mu murenge kuko yari ifite 18 icyo gihe avuga ati yindi nzayigura nta kibazo
aho rero na kuri uwo mama twabanaga ntamaze nk'ibyumweru bitatu ubwo muri make nawe yabuze cyakora nawe yabuze nakora nyina arabwira ati ubwo nta kuri kunabigenze no musire wangi rero nawe twarice tugara ndabimbwira ndavuga ati nyina ubwo nuko imiryango yansendagiye arabyakira arabwira ati noneho nta kibazo ubwo uraza mu rugo uzaza mu rugo uzategura umwanya uza mu rugo ubwire mukecuru n'ubundi arabizi ko twari twarakundanye ugwenda nta gasakuburira kado yego umbo muri cyo gihero nafashe umwanya wo kujya kubibwira umukecuru nawe ngabona ko tuno bamukazi waje cyangwa kubabwira uko bigomba kugenda yego gusa rero aho ngaho niho habereye ihurizo nageze ngiye kubatumira ngezeyo nagiye ari nko mu masaha ya za mu gitondo mvuga ko ngiye kubatumira yego ngezeyo nsanga umukecuru arahari nsanga baramukazi wanjye abo ngaho ubwo barahari ubwo ni basaza ba wa wundi witwa sheri wawe mugiye gutandukana ugiye gushakana n'undi yego muri icyo gihe rero byabaye ngombwa ko mbabwira iby'urugendo rwanjye ariko umugabo ntabwo yari uwo musore ntabwo yari ahari yego barambaza ati se runaka arabizi ndabwira ati arabizi noneho ntabwo uri bugende atagize aha ngaha kugira ngo tugire ikintu tuba twaguha nk'umuntu twamenye muri uwo muryango nk'umuntu yari yaratubwiye ukuntu mukundana ntabwo yakubwira wenda ikintu ya nubwo wenda byamubabaje cyangwa bizamubabaza ariko ntabwo twabura ikintu cyo kuguha yego byangombwa ko mutegereza nyine ayo masaha yaje nka saa munani z'amanywa turongera nyine tujya mu by'urukundo rwacu turibukiranya ndavuga ati ni ukuri nyine bimeze ngiye kugenda muri ayo masaha ntabwo yigeze yongera gutuma nsohoka nagumyemo aho ngaho mu nzu mpaka n'ubundi birangira bisa nk'aho mbaye umugore we oya yego basiki be ntibari bahari he bari bahari ariko nta buzuko byagenze umukecuru byageze nka saa munani turi kureba filime yijya mu mirimo ye yo kujya gushaka ubwatsi bw'inka bashiki be turasigarana ariko bafata umwanzuro wo kuvuga ngo ntabwo bari butume ngenda cyane bashiki be bamubiri bamba bavuga ati mutari nasohoka ngakagenda turahita tumenya kuri ikigwari ubwo rero byarangiye n'ubundi mbuze uko mbigenza cyane ko bari banakinze ariko si ibyo no gukinga numvaga ko ari ibintu biri burangiye wenda bari kuntera ubwoba navatse ko bashikiye bahari nawe akaba ahari nta cyaba n'ubundi bashikiye bahari nkomeza kwica mvuga ati mukecuru naza ndabimubwira bandike ngende ariko birangira byanze mu buhe buryo uko byarangiye byanze mukecuru yarahageze umuhungu aramubwira ati mutoni murabizi ko twakuneye ashyira umwana kandi na mwese nari nabibabwiye ubwo rero ntabwo byabaho yuko yagenda nanjye ubwanjye ndamugira umugore ibizaba bizaba inyuma ariko araba umugore wanjye uyu munsi ntabwo ayo magambo arayavuga harayavuga uyu wumva utuyakira ute cyane ko kubera ko n'ubundi nawe yabwiye ko mama we atankunda cyane yagerageza kumbwira ati ntabwo mama yigeze yishimira ko nkundana n'umuntu umeze nkawe nyine wenda cyane ko yari azi kuri n'umukozi wo mu rugo ntabwo yigeze bimushimisha ariko ubu tuvugana yarabwiye ati mwabye mwabyanga mutuye n'umugore wanjye byarangiye mbaye umugore we ubwo ibyo bintu nyine wabyakiriye gute naraye ndira ijoro rwose ntabwo turagera mu ijoro hari inkwano bagutangiye hari inzoga batanze zatanzwe n'umusirikare azihaye ababyeyi baranywa barishima ugeze mu rugo ugiye gusezera cyangwa se ugiye kuzana kado ku bahoze ari imiryango wari uzi ko muzabana umuhungu ati ntabwo uri butashye ibyo bintu wabyakiriye gute wavuze ayahe magambo byaranguye nta kintu ufite cyo kuvuga waracecetse sibyo agahinda gusa nabuze icyo nakora ariko cyane yuko wenda n'ubwo bajya kunkina atamukundaga
Uravuze ati byibuze. Nabo ati nibura wenda uyu ngo bibiragaraga ko twanakundanye. Nta n'ikibazo. Numvuga ko nta n'ikibazo cyariko ikintu cyaniraga gahinda n'ukwita ntekereza inzoga z'abandi batanze atekereza abantu bo mu cyaro bari bazi ko ngiye gutumira najyanye invitation. Yego. Ibyo bikagutera gahinda. Yego. Ubwo byari nka saa munani. Bakinze. Yego. Wahise umugore ako kanya se ku manywa y'ihangu. Uje ntabwo byese bibaho guko ku manywa y'ihangu. Ariko namba zafi nk'icyumweru nta muntu uzi ko ndimo mu nzu. Yawa muhungu. Ubwo ni yawa bose na mama we. Na mama we bose babaga mu nzu imwe sibyo ko yari nini cyane. Yari nini. Mama we ntabwo icyo mukecuru mwabonye si mama we se? Ni mama we. Ariko nyine ni inzu yari nini urumva umuhungu yari afite icyumba cye na bashiki bafite icyabo ubwo bashiki be kuko bari bamushyigikiye bari babizi kandi nawe yari amaze kubwira nyine akujyana mu cyumba cye cyane rwose ubwo nta se wahabaga se ntabwo yari papa we ntabafite ntabafite akujyana mu cyumba cye abarongoreye mu nzu ya nyina uwo munsi inkuru none yatangaje icyumweru cyose kirashira ese iwanyu muri famiye ntimwavuganaga ntabwo wigeze ubibwira mu minsi cyangwa se mu munsi umwe bibaye nta kintu wigeze uvuga gusa nyine yansabye ko telefoni ikuraho yego telefoni nayikuyeho urayifunga mu rugo nibongera kumbona sibyo mase nyine ko nari namubwiye ko ntashobora gutaha naho ageze nageze aho ku muhungu ufite yanjye yakomeje kujya ababaza ahantu undi aramubwira ati twayaje adusuye ariko dushobore kuba yagiye bakamubwira ko utaba muri iyo nzu yego wayivuyemo yego kandi uwo muntu twabanaga nta nimero z'undi zo mu rugo yari afite kereka iyo nabaga nahambaga nko telefone yanjye bakavugana we ntazo yari afite abura ukuntu abigenza abura uko yansha kuko cyane ko atari yarageze no mu rugo ngo babe banamubona cyangwa ahabone ntabwo yigeze yitaho kuba yavuga ngo araza mu rugo kunshakisha no mu rugo rero ntawe urimo aruzi kuri uwo mama sibyo aho kwa masenge baje barabaza haba ati ngiye muto ntanyuze aha ngaha ajya naho yabaga ariko ntabwo tuzi andi maherezo ye ese umuhungu nk'iyo mwabaga muryamye mwaganiraga iki muri ibyo bihe muri ibyo bihe rero twaganiraga imishinga myinshi nawe yambwiraga ko ibyo bagiye kumwa nawe azabinkorera kandi cyane ko nanamukundaga namukundaga pe namukundaga ariko bitewe n'uko wumva cyumvaga ntacyo bigutwara wumvaga nta kibazo wumvaga nta n'ingaruka wenda bizanatera ntabwo wabuze ntabwo icyo gihe wari kubuze ikizitaho ntabwo ndeka reka kuko namukundaga cyane kandi ubwo icyo gihe nahise nihagikize ndavuga ati ubu ni uwanjye nubwo mbere nabanje kujya mbishidikanyaho ariko icyo gihe nagize icyizere cy'uko ari umugabo wanjye ntutekereze ku b'iwanyu reka numvaga ibyaha bitanda navuga ati ubwo bafite uko baziyeranje ati bazimenye ariko nanone ikintu cyaje kumbabaza ni ukuntu nari umuririmbyi nasengaga nkaba ngiye gipagani wishingiye twikomereze mu nkuru yacu icyumweru kirabaye cya mbere kirageze iwanyu ntibaza uko bimeze umusore wagukoye nta makuru afite haba no muri famiye ntawe uzi ahantu uri ndetse we n'umusore na bashiki umusore reka tubiziranyeho ubwo nyuma cyo kuri amaze kongera kuba nasubira mu rugo bambwira ko yaje ababaza ahantu undi oya usubira mu rugo hehe duhe uva muri iyo nzu warabaye umugore wahise ujya hehe utangiye gusohoka muri make icyo gihe ndumva naramazeyo nk'amezi agera nko muri atatu hehe aho ngaho ku wa musore yego simba mwatekaga gute ntabwo watekaga nk'umugore barangaburiraga baratekaga bakaza wabaga mu cyumba ngo usarike ahari nabaga mu cyumba ngo nasohokaga ngo mbe najya kure nabaga mu rugo ntabwo wabonaga na mama w'umuhungu twarabonanaga ariko si byo ko we bitari byaramushimishije nkanjye narabibonaga ariko navuga ati kamba mbaye apfa kuba umugabo wanjye ankunda nabifataga nk'ibitariho ntabwo wigeze ujya na rimwe muri icyo gihe ngo ujye guteka utekere umugabo yego kereka iyo bashiki banjye bashiki be bambwiraga ati uyu munsi ni wowe uri butekere umugabo wawe ubwo natekaga
ariko nyine nkabona ko umukecuru atabibona neza. Atabibona neza. Yego. Uhamara amezi atatu. Atatu. Nta muntu wo muri famiye uzi ngo icyo gihe nta muntu wo muri famiye wagerageza ubwira aho. Na n'umuntu wa hanze wambonaga. Kuko nago naregaga gete. Nahoraga ndi mu nzu. Nakumva hari n'umuntu usuje. Nkahita njya mu cyumba. Ndavuga ati wapi kamete ni jyaho. Yego. Kujya kwiryama. Yego nta muntu wambonaga n'umuntu wazaga umushyitsi araza akagana ndi mu cyumba agatankona kugoroka muri salo. Ubwo rero igihe cyarageze mu mezi atatu umuhungu aravuga ati noneho ndi kubona biri kugera byanga noneho namera bikundeba nabi kandi ndi kubona nta bushobozi mfite ubwo kuba nahita mvuga ngo ndakodesha kubera ko icyo gihe ahaga akazi ke kari kakigenda neza ndavuga ati n'ubundi nta kintu ndi kuramira ndavuga ati noneho reka njye mu rugo ngo nubone ubushobozi uzambwira ngo aruke kuko nangaga yuko abangamira mu muhe kandi niwe mungu yari afite niwe mungu yari afite wenyine yubahaga rero mu muhe cyane amezi atatu arashize umuhungu niwe wakwibwira ati ndabona situasiyo zitameze neza ugiye yego byaranguye cyane nibaza ukuntu ugiye gusubira mu rugo n'ibyo byose byabayeho numva birangoye wamubwiye iki muri icyo gihe gusa twarashwanye twashwanye nyine ndarakara cyane ndavuga ati n'ubundi ubwo ni ibindi washakaga ndanarakara cyane ariko uwakanyumvisha uburyo ki nta kibi yanyifuriza atari byo yashakaga yego ubwo rero nabuze ukuntu mbigenza ndeba ukuntu asura mu rugo kandi icyo gihe nari natwite ariko inda yari itaragaragara neza ubwo icyo gihe wari wamaze kumenya ko nari mfite inda ariko nawe wari wabimubwiye nawe yari abizi nari nabimubwiye nari nabwiye ko numva nameze neza niba ibyo byamuteye ubwoba wenda akavuga ati ni gute umuntu yahita bya nta bushobozi ndabona ngo tujye mu bwacu ntabwo mbizi ati ntiyanabyara no mu nzu ya mama byaba ari ikibazo avuga ati butashye ubwo nyine naragiye ngeze mu nzira nibaza ukuntu ndi bujye mu rugo nibaza ukuntu ndi bujye mu maso ya wa muhungu kandi yaranahaturiye mu rugo ukuntu mbigenza mpita mpitamo kongera gushaka akazi ko mu rugo utwite yego naragiye nshaka akandi kazi ko mu rugo ndagenda nkorera ku Gisozi noneho hari abantu batanzi ndakora inda ndayihisha sinagira n'uwo mbwira yuko narindi mu rugo rw'umuntu nabanaga n'umugabo ndakora inda ndayihisha ngeze aho ngaho ariko umuhungu ubwo yarahamagara tukavugana nkamubwira ukuntu bimeze wamusobanuye ko utatashye yego nabimubwiye nageze mu kazi cyangwa ati ntabwo najya mu rugo kandi uzi n'ibyabaye byose ubwo icyo gihe gusa nyine yahamaga amafaranga akambwira ati kwitangira ugurire umwana ibibazo bitazavuka nta mafaranga mfite nkagira nkagura imyenda y'umwana nkayibika n'amabuja nkamenya ko nyifite inda yaragiye rijya mu mezi umunani itangiye kugaragara amezi umunani ukora akazi ko mu rugo ariko batabizi batabizi ko utwite yego cyane ko najyaga no gusenga mbara n'imyenda idekuye ntabwo bapfuka kumenya ko ntwite sibyo kubona babonaga mpora ncecetse bakambaza ikibazo mfite ariko sibyo warayizirikaga ntabwo yagaragaraga warayizirikaga ntabwo nayizirikaga ariko nyine ntambaga imyenda idekuye ituma itagaragara tekiniko hari abakobwa bashobora guhamagara ku kiganiro zibigisha bazihise ntabwo ari ukuzihisha ahubwo umuntu aba ari kwirengera amezi umunani aragira icyo gihe ntiuravugana n'iwanyu oya ntabwo bari babizi gusa nabo bibazaga ahantu nagiye cyane ko wenda icyo gihe bari bumvaga ko dufite na bifu nyinshi zo kuba umusike n'ababwira ko namukunda bakabona ko bagiye kubimurisha ku gahato ntabwo uzi ukuntu babitegeye batekerezaga ko nyawe ntabwo mbizi gusa bo ngiye kumbona ngezeyo n'indari nkuru twibwirire mu mezi umunani ukomeje akazi amezi umunani rero yari itangiye kugaga noneho bigaragara ko nyifite mabuja aricara arabimbaza ndamusobanurira neza mubwira imva n'imvano mubwira n'ukuntu byanagenze bwa byose ko washatse umugabo byose yego narabimubwiye arambaza se umugabo kuva aho uviriyeyo
nari mwe njya kubonana ndamubwira ati tuvuga ku telefone cyane kandi ko niyo nje nyabwo nje kukureba nkujye muriye hagiye naduye akamuha amafaranga y'umwana mbaza ibyangombwa by'umwana byose arabiguze nari narabiguze gusa nyine arambwira ati none nta kibazo ariko icyo gihe ndi kumusaba uruhushya rwo kuvuga ngo ngiye njye kubyara mu rugo icyo gihe ari kumusaba uruhushya arambwira ati reka reka bicara ubyarira aha ariko ndavuga ati wapi nawe yari afite umwana ukiri mutoya ndabyanga mwabuja warabwira ati icara ubyarira aha ngaha ko yari umwana mwiza nari umwana mwiza cyane ariko naramwangiye amimerekeza ndataha aguha imerekezo yataha icyo gihe ni ikihe kintu cyari cyaguteye gutuma wumva kuri radiyo gutaha noneho icyo gihe agenda ikuze nkabona ko noneho navuze noneho kambamba mfashe umwanzuro ngiye mu rugo n'ubundi na wa wundi washaka ko tubona nabo n'indari nkuru ariwe ugire ngo nje kubyira ngo mfite umugabo birangira bivemo akore icyo yumva nta kiri buhinduke nta cyari buhinduke yego icyo gihe iyo muri ayo mezi yose urumva ni ibintu bikomeye cyane kugira ngo ubane n'inda ukora akazi ko mu rugo amezi umunani ashire ni ibintu biba bikomeye cyane ni ibintu biba bikomeye cyane ni ibihe bintu watekerezaga muri wowe ni ibihe bintu wumvaga umerewe gute numvaga ari ibintu bigoye nkumva ari n'ubuzima bungoye ariko nakundaga kwishyiramo ibyiringiro numva ko nyuma y'ubwo buzima hazaza ubundi buzima yego cyane ko nakundaga no kwiyakira nkavuga ati ubwo ngiye kubyara nk'uko abandi bose babyara nyuma yaho niba ngombwa ko umugabo tubana tuzabana n'ibiba cyangwa nkavuga ati wasanga ibyo abasore b'iki gihe nyine nibyanga bizanga nyuma yaho haza ubundi buzima yego ni uko bizarangira yego uragiye rero natashye naratashye njya mu rugo bambonye bakutwa n'inkuba abantu bakubanye bwa mbere n'ibandi ngiye abantu mwahuye bwa mbere n'ibandi bako duturiye umuhanda naragiye ageze nyabugogo ngura igipande cy'igitenge ngira nakenyeye kugira ngo babone yuko nari narashatse gusa kubera ko duturiye umuhanda abantu bambonye bwa mbere bambajije ati se byagenze gute ko twategereje ubukubwa bikanga bakagushaka bakakubura ndetse n'umugabo wawe teza ikibazo mu rugo akubaririza biranga baragira uwo bagahe ndabona ati nubwo yankundaga ariko ntabwo nkinamukundaga nafite uwo nkunda kandi ni nawe twese tunabana mbabwira ko narindi mu rugo barabese none kugaruza nje kubyarira ahangaha umugabo yagiye mu kazi nyine ndababeshya nagiye nicara mu rugo no mu rugo nyine barambonye akubitwa n'inkuba barambaza icyabinteye ndabasobanurira ariko ntabwo nababwiye ubuzima bwose ntabwo wabwiye ubuzima bwose n'ubundi nawe wababwiye ko uvuye mu rugo rw'umugabo kubwira ko wahise usanga wa musore nakundaga abo ntabwo bakubureminze cyane iyo babwo nyine byageze aho ngo imbuzi akibye ziraza mama aravuga ati ariko ntabwo ari byiza kugira ngo ufate umwana umuhe ikintu adashaka ubwo nyine babyakiriye nica ubwo barambaza se bigenze ute nawe ati ngiye umugabo agiye mu kazi nanze kuguma njyenyine kandi ntegereje kubyara narinje kugira ngo ntagire ikiba nyine kizabe ndi hano cyangwa mbone n'umuntu wamfasha ariko nyuma yaho nzira nsubiye mu rugo yego naricaye amezi icyenda aza kugira ndabyara wa muhungu utaragira aho ngaho wa muhungu wa musore w'umusirikare yaje kugenda bite amarugo nagize nasanze muri icyo gihe yaragiye mu kazi muri misiyo yego ntabwo yari ahari ariko yaje kubimenya bimenya narabyaye rero usanga narabyaye muri icyo gihe mbere yaho se za nzoga yabikije ntabwo yateje imvururu kugira ngo azisubizwe nubwo bambwiye ko yabigize ibintu by'intambara ariko umusaza amwereka ko nta ruhare abifitemo agezeho nyine aratuza arabyihorera yego urabyaye narabyaye bya muhungu amagara papa we mubwira ko nabyo umuhungu akajya yohereza amafaranga ariko mu rugo bari bataramubona no kwa muganga ntabwo bamubonye ubwo ngeze aho ngaho asa nk'aho handitseho yongera no kumvugisha yego nagumye mu rugo ndira umwana agira imyaka ibiri
mutavugana tutavugana mwemeka kuvugana umwana afite ari mukije kinyara gute twavuganye afite nk'amezi abiri ko yaratabona umwana yaratabona umwana yego sibyo kunambuga gati nabyo umuhungu ariko yaratamubona yego ariko amufasha muri cyo gihe cy'amezi abiri yego cyo gihe cy'amezi abiri kinakinaga cyose arasimaga nyuma y'amezi abiri arabihagarika yarabihagaritse najye namuhamagara kuri telefone akanga kumfata kurinda agejeje imyaka yagijije amezi 9 ngende ifata njayo njayo atanabizi ko ndi bahagere ugiwabo ugiwabo nageze nyine sanga nabwo adahari sanga umukecuru uri uhari nabonye se ndamusobanurira mubwira ko nyine nabyaye cyane ko nawe nyine yamperukaga muri cya gihe nyibayo na papa waje arabyishimira yego papa wande w'umwana yaje avuye mu kazi nyine abyishimira wasanga nahageze n'umwana arabyakira yego namaze iminsi nk'ibiri ariko muri iyo minsi ibiri yakurishije umuryango yakoresheje sinavuga ngo yakoresheje nk'inama y'umuryango abiri ku mwana we ariko muri icyo gihe navu yanyijeje ibitangaza yuko tuzabana mubaza impamvu yandetse mubaza impamvu atakimvugisha mubaza impamvu atakifasha umwana agendamo impamvu ariko nkumva ntabwo zifatika ndavuga ati nyine ubwo nibyo ngo b'iki gihe nyine urukundo wambwiye urarunyeretse yego ubwo rero igihe cyari kugenda ujyansiba mu rugo umwana agejeje umwaka n'igice nahise mbona akazi ese icyo gihe umwana akura akagira umwaka ababyeyi ntabwo bakubazaga impamvu udasubira mu rugo rwawe barabimbazaga ariko nyine nkabasobanurira nkababwira ati barabimbaza nkababwira ati ntabwo nzi ni turavugana akangwa ko atari yava mu kazi ariko icyo gihe nzana umwana iwabo nababwiye ko ari se wamumagaye ngo njyane umwana njye ngaruke mu rugo duhure nyine abone umwana ntabwo bari bazi ko nagiye batabizi yego uragiye rero usubiye mu rugo umwana agize umwaka n'igice ubona akazi abonye akazi nangira kwitaho ariko mama nari namubwiye ukuntu izo zose zimeze mubwira n'icyatumye nza we yari yarabyakiriye yego mama wawe wari wamubwije ukuri nari namubwije ukuri kuzuye yego umusaza ashaka kubigira intambara nyine mama akamvuganira bikarangira tugiyeyo nabonye akazi ndakora nabonye akazi mu gasikata mu ruganda ndakora niyitaho igihe kimwe cyaje kugera mura na papa we Nyabugogo ambaza numve nyine mubwira ko naje muri Kigali naje gushaka imari nyine ndamubereshe kugira ngo atumva ko nasize umwana we ubwo rero icyo gihe yambwira ati noneho nanjye hari ukuntu umajije kumera hari ubushobozi umajije kubona ntabwo nshaka gukomeza kwamukira n'umwana wanjye iki gihe twakomeje kuvuga ku cyangwa kuri telefoni tutangira turasubukura ansaba ko twabana ubwo umwana aragejeje imyaka itatu yatangiye gukura se ntiyakubazaga ntiyatangiye kubaza ibye bya papa we ibya papa we gute kuba atamubona ubuzima bwa buri munsi mu rugo muzee niwe wakundaga kumbaza cyane ariko mama nari namubwije ukuri muzee niwe wakundaga kuba yabigira inama ariko mama akahita amvuganira nyine bikarangira kumbwira ati ngiye ku mwana nyine ubwo ngubwo wasanga wenda yaramubeshye akaba atari mu kazi cyangwa wenda n'iby'iki gihe ugasanga yaramuteranye ariko papa agashyiramo icyo cyo kuvuga ati wanze runaka ushaka uwo tutazi none dore bikubaye uwo nyine agashaka kubivuga na mama akahita amvuganira icyo gihe rero nibwo twahise dusubukura ibintu byo kubara umwana agejeje imyaka itatu ndabibatekereza ati noneho umugabo tugiye kubana ubu ndagiye yego barabinyemerera mfite umwana ndagenda naragiye rero turatangiye ubuzima bushyashya turabana ariko twabanye mama w'umuhungu ntabwo arazi ko tugiye kubana twarabanye mama aho aziye kubimenya biramubaza cyane abazwa n'iki
yabajwe nuko ari nje tubanye kandi we yumvaga ko harundi uri mu rwego rujyanye n'urw'umuhungu warimo atari nje wakagombye kwamara yego ariko atungurwa no kumva ari nje twabanye biramubaza cyane ariko kajya ahora amubwira ati nyamara umugore ushatse se ko nakazi akabona amashuri kaba ari umwana wo mu cyaro gute na gute akamwereka ko imbere hari hazaza azaba ari gukura wenyine cyangwa se akantuga agiye nta kintu mfite cyo kumufasha akabaza urabona amaherezo ari ayahe ariko umuhungu ntabwo ibyo yabireberagaho yarabyihanganiye turabana igihe kiza kugira Imana imuha n'umugisha turubaka ubuzima burakomeza subira mu murimo wanjye gukorera Imana nawe asoma mu byo ajya mu byo gukorera Imana kigiye abaye n'umucuranzi turabana giye cyo urugo rurakomera cyane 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 no bamuha n'akazi keza ko muri we wasa arakora amafaranga mu mafaranga kurinda ubwo mbyaye n'indwa kabiri nabyaye umwana w'umukobwa umukurikiye umuhungu uwo muhungu yaragije imyaka itanu umwe wa mbere yego byaye undi umukobwa nyine ariko mama akajya kwa gutwe dutuye hafi yaho n'undi nubwo twabanye turi mu mukode igihe cyaje kugera mama warambwiye ati guhinda ngo ahantu wubake mve mu bukode tunge famiye yawe twaje kugenda rero turubaka tugirirwa amahirwe Imana irabidushoboza turubaka aho ngaho hafi ye ariko n'ubundi mpura n'ikintu gikomeye cyane mama akajya agenda akazana abandi bakobwa akavuga ati uyu nguyu ni we uberanye nawe kandi nanjye mare ariko nkagira kwihangana yego akamurambagiriza akarambagiriza umusore we kandi nawe hari aho nanjye mare ndaho mu rugo rugo akamuzana tukicara muri saro uko ndi kujya mu gikari kutunganya icyayi cyo kubakiriza akamubwira ati uyu niwe mukobwa uberanye nawe n'ubushobozi urimo rwose ntabwo umutoni ajyanye n'imibereho yawe cyangwa se ntabwo ajyanye na viziyo yawe akabivugira mu rugo rwawe cyane ubyumva byumva ugakora iki narihanganaga cyane ko icyo gihe nakundaga no gusenga cyane bati Imana igomba kunyubakira ariko nkagira intege nke ariko Imana ikanshoboza nkugira nkihangana ibyo biza kurangira umuhungu uko agenda abona amafaranga uko agenda atera imbere nawe nkakagenda ahinduka mbibona nkabyihanganira n'uwo nawe gusenga arabyiza arabyihorera abivamo ariko njye nakomeje nkajya mbirebesha amaso gusa nkakomeza gusenga icyo gihe ntiwigeze umusaba ko mwajya mu gusezerana kubona umubaze maze kubaka urugo rugakomera mukavuga ati tugiye gusezerana icyo gihe narabimusabaga ariko kubera ukuntu mama we yakundaga kumubwira kumuca intege akumva ko tutaberanye akumva ko tutajyanye umuhungu ntabyemere kumusezerana yego ariko igihe kimwe yaje kugera aho arambwira uwo mwana umwana w'umukobwa nari mfite yagije nk'amezi arindwi arambwira ati noneho ibintu byo kubana twihishe famiye yawe itanzi ndabirambiwe ngomba kujya kwiyerekana iwanyu noneho bakambona icyo gihe numva nyine biranshimisha biranejeje dupanga n'ukuntu tugomba kujyayo n'abamutera inkunga bakora n'abamutera inkunga arambwira ati noneho wowe ugomba gushaka ukuntu noneho wajya no mu nshuti zawe ukabibabwira cyane ko na wa mumabuja aho nabaga nawe narabimusore ndabimubwira arabyishimira aranshyigikira ariko umukecuru ntiyabyemera nkajya mbona bitamurimo mama w'umuhungu yego nkabona ari kubirwanyarwanya ariko umugabo wanjye itariki ya miliyoni yo kujya kwitegura mu rugo kuko urabona iyo ubona n'umugabo biri bube ngombwa ko agusaba uragenda ukajya iwanyu akazaza gusangayo iki gihe yambaye iriya amafaranga agatuguma kujya iwanyu ukabateguza ukagira uko witunganya n'itariki arambwira ati itariki iyi n'iyi ubyitegure uzagenda ujye muri famiye ubabwire ubibateguze ko njye nzaza gusa yerekana
Ngiye cyaje kujya rero genda ngiye guteguza mu rugo. Ngiye no kwabwira ko umugabo nyine aje kunsa. Urumva nagiye n'abana. Ntwenda duke kuko nifashisha muri iyo minsi. N'amafaranga agaragara yo kwifashisha iteki nagendeyeho siyo ngiye gutuma ngaruka. Ntabwo uzi ukuntu byagenze. Wagiye ugi Wagiye urataha akubwa ati butashye nzaza kwerekanwa iwanyu tukumwerekananye mu nyerekane muri famiye yego uragiye aguha amafaranga yo gufasha ni wanyine ngo mwitegure ibirori byo kuzabakira yego hanyuma biza kugenda bite eh nageze yo nyine tukayatuvuga no kuri telefone ageze ahambwa ati nasanze hari ibyo ntaratunganya neza nago ndakosora amasoko mu rugo ubu nibyo ngiye kubanza kujyamo ndakomeza ngo mu rugo nziyuko ibintu wenda bizafata iminsi ngo bikarangira ariko biza kurangira ambwiye ijambo rimwe naryo ryambabaje kuzana ubu yambwiye ati uziko maze iminsi mbitekerezaho kuko ibyo mukecuru ambwira nkasanga ari ukuri yambwiye ati viziyo ngezemo ntago nkwiriye kuba nabana nawe abimbwira ndi mu rugo ndamubwira se bigenze gute ko bihinduye bigenze gute kandi navuga ngo tubisezeranye nta rwango binyerekamo ariko abimbwira gute nanga kubyemera avuga ati no ntabwo bishoboka n'abana babiri warabajyanye yego ndavuga ati se n'umutego wa neza wo kuba nagenda gutyo aricyo witwaje cyangwa arambwira ati nyine maze iminsi mbitekerezaho maze iminsi mbyiyumvamo mbaza iminsi ndeba nkurura nsanga kuko bidakwiriye ubwo nyine aho narindi nabo uzi uko nabikenze afata ndajya ndatekereza ndavuga ati urabasanga n'umuntu we wenda wamubujije kubera ukuntu namwubahaga kandi namukundaga nanze kumuforosa ndamubwira se nzagaruke tubiganire arambwira ati nicara kugaruka nzakubwira nagumye mu rugo gutyo mu rugo ndabibasobanurira mama ati kandi wamukubwiye barakuroze ubugira gatatu bwa mbere birapfuye ubwa kabiri ugarutse utwite uragiye ugarukanye undi mwana wa kabiri ushobore kuba uroze cyangwa se uwo muryango mvundi ise w'umwana wa mbere ni nawe uwa kabiri nawe ati rwose ni we neza kuki atinya kuza ngo tumubone uba kubeshye kangahe ageza nawe nyine aranyihinduka yego aba ati narakubwiye sinakomeje kujya ngenda nkukingira ikibaba kuri muzehe kirango wenda koko nibyo uko ateko bimaje ko nako nako kandi bajya bavuga ko umuntu wagiye Kigali abo umuteka mutwe tubwo nawe byaragufashe ni imitwe ati ntiyumve ko n'uwo mwana wa kabiri isaromo yarabyemeraga ko ari umwe kwa kuntu iyo minsi ibiri ise turamakanira twavuganaga ndetse n'ababyumva dupanga ukuntu bisagenda yarabyemeraga ariko yarambwiraga ati ubwo nyine uko bari yagutekeye umutwe none nawe uri kuwudutekera tuzi ubwo turamenya ari ibiki icyo gihe narogiye muri anikosi rikomeye cyane ngira agahinda ndujya nsubira inyuma nsuza amaso inyuma ku bya cyane ibuka byinshi ndiye ubuzima mvuyemo ndeba n'ubundi noneho ngiye gusohora noneho n'abana babiri no mu rugo icyo gihe ku bya cyane byarananiye so jya kimara kumbwira iryo jambo muri iyo minsi mbitekerezo nahise ngwa muri koma ntabwo nzi nyuma y'ukuntu byagenze ariko nibuka ko iryo jambo yarimbwiye ndongeye kugarura ubwenge se uko nageze mu bitaro uko nagarutse ntabwo nkuzi gusa nongeye kugaruka mu buzima bambwira uko byagenze ihungabana nahuye naryo nongeye kwiga kuba nakujya gutekereza nataye ibiro byinshi cyane icyo gihe nandi no mu biro nka 80 na nagiye nsubira inyuma njya ku biro bigera kuri 40 nshobora gutekereza ibintu byinshi cyane by'ubuzima mvuyemo n'aho ngiye numva noneho no gusenga ntabwo bikimfasho ndavuga ati mana niba ari uko nguko uhemba nabi ndayibwira se mana ko ntiyanganye ubukobwa bwanjye ibyambaro byose ko na nta ruhare nabigize mu kuki uri kumpemba ibi bintu ndahitonganya cyane mu rugo
mu rugo bamfata nk'umuntu hari utuze twabonaga uzatube muri w'ingira kamaro ariko turi kubona biri kwanga ese ni ukubera iki bazi turangira hano umuntu ari tujye kumushaka tujye kumwirebera tumubaze impamvu yakoze ibya mbere agakora ibya kabiri ariko ngewe n'ukuntu amwubahaga numva nta stress namutera ndabwira ati ibyo byose bibaho kugira ngo umuntu yige nyine ubwo mubyakire gutyo banga ko bajyayo yego nanze ko bajyanayo ntanga ko bajya kuko iyo ngeze w'umuze ntabwo byari kuba byiza ahubwo ninjye wirengeye ingaruka ibitutsi kunyita injiji ibintu byinshi cyane ndabyirengagiza nyine ndabyakira muri icyo gihe maze gusa nk'aho ngarutse mu buntu ubuzima nahuye niko se noneho na mama nshyigikiraga arandekura abana icyo gihe utaragira aho ngaho abana icyo gihe ubuzima bwabo bwari bumeze gute icyo gihe byarangoye ndeba ukuntu ngiye kurekera abana bamenyereye ubuzima bw'i Kigali bamenyereye kubaho neza ntekereza ukuntu bagiye kuba mu buzima bwo mu cyaro batamenyereye nanjye ubwanjye ntekereza ukuntu nzabyifatamo kugira ngo bakomeze bagire ubuzima buzima numva birangoye umutima ukambwira ati bafata ubajyane iwabo undi mutima ukambwira ati ihangane ubashyire iwabo w'umusore yego undi mutima ukambwira ati ihangane numvaga ari ibintu bizarangira ndavuga ati irindi terabwoba rya satani wenda bizarangira twongere tubane ijambo icyizere cyo kuvuga ati azagaruka mbere byakubayeho uramurira ari umwe igihe kiza kugira ngo mujya murasubirana natekereza n'imyaka twakundanye natekereza mu buto bwanjye natekereza n'amahirwe ayo ya mbere reka nita amahirwe yancitse kubera we numva ko n'undi bizarangira ngo njya nkasubirayo nkicara nicyo cyizere yego igihe cyaje kugira rero dujya ndabyakira inshuti y'abavandimwe urabizi mu cyaro ukuntu baserezanya abakobwa twabyirukanye bakajya bamvuga nkabimenya abaturanyi bakamvuga nkabimenya ariko nkihangana bakomera no mu rugo nyine ukabona hari kuzamo ikintu cyo kuvuga kabiri mu rugo abana babiri mu rugo ni ikibazo yego ni aba barumuna banjye hari uri ku ishuri kandi ubuzima n'ubundi ari ababyeyi bayo bakure bakakurera bakarera n'abuzukuru yego mbona ni ikintu kigoye cyane ariko nkasenga nkumva haje n'ibyiringiro yego ibi ndi kubivuga kugira ngo n'undi wese wahura n'ikibazo nk'icyo nahuye nacyo agire kwihangana agire gukomera nyuma y'ubuzima haza ubundi buzima kandi imana igiteza ikibazo igakemura n'ikindi yego irindi kosa wari ugezeho ryabaye rigatuma na mama wawe kuvaho riri byagenze bite icyo gihe mama yabonaga yuko noneho iby'umugabo byanze yego avuga ati byakunda byakwanga n'undi mugabo arakubeshya ahubwo ari kugutakariza umwanya ari kukwica urupfu rubi ntiwigeze umenya ubukobwa bwawe ubukumi bwawe wagiye kugira imyaka 18 ugiye mu byo kujya mu rugo urabyaye none naho byariye murabanye gutinda indi ya kabiri urabyaye nabwo arubyara kwanze nawe asa nkaho nyine andekuye ankuraho icyizere ahari yahise atekereza ko nibyo nagiye mubwira byose hari namubeshaga niba kuhita ndekura nyine asa nkaho andetse ahubwo ati nyine ubwo ni umuruho wawe nyine ubwo yitukura kura nyine umenye ubwenge ufite isuku yinjira abana bawe witoze ubuzima bushyashya byarangoye cyane kubyakira nubwo byageze aho ngaho ndavuga ati wa mwana we noneho ndakuretse n'ubundi sinigeze ndavuga ati wa mwana we sinigeze hari ukuntu bavuga ngo ni ukugise sinigeze mukobwa nyigise ngo mvuge ngo ndi isi wenda sinigeze ryoshya nk'uko bikwiriye none wa mwana we narakubaje none David nkoreye nanjye ngiye kukureka noneho mbu wese birangire ndavuga ati kambamba noneho ngiye kuba nabi ndabirangire
ibyo nabyibwiraga mutima wanje ariko ndi mutima ukambwira ati hoya none waba ugiye kwita stress yego bwa gatatu ngeza aho rero mfata noneho mfata umwanya wo kuvuga ati ngiye kubyikura ibintu byose ntekereza byikuremo nite ku bana banjye nibananira nzabashyire papa ariko natekereza ukuntu nabashyira papa wabo nzi n'ukuntu umukecuru atankundaga nkabona n'ikintu kigoye umutima urambwira ati n'ubundi ubyeyi kabe nta kintu uri kurengera ntukiri umukobwa abana babiri ushobora wenda kutabona undi mugabo wakwemera n'abana babiri ubwo kambamba ubwo niko umutima wambwiraga ati shikama nyinurira abana icyo gihe narihanganye ndashikama nyine mu rugo bakajya urabizi iyo uri mu rugo n'abana babiri hagiye ubwo bakureba gutya barumuntu bawe bakagusuzugura cyane nta jambo ufite nkajya mbona nyine umusaza arataha nyine niba yisomera agacupa nkabona ari gushaka gushyira ibintu by'inyuro ariko nawe urumva ni uko utihangana bitewe n'ibintu byose nagiye nyuramo nabibona ariko njya ngira umutima wo kwihangana ngeze aho ngaho mbonye ko na mama atakinshyigikiye ngeze mbona n'ubuzima mu rugo ntibiri kugenda neza nkabona n'imibereho y'abana ntabwo bazabaho neza nk'uko byifuza nkabona n'ibintu bigoye niko nahise nigira inama rero ntangira kujya mu buzima bwanjye n'abana banjye uwa batatu ndibana ubakura mu rugo yego mujya he nabaye hafi yo mu rugo kuko nabonaga bose batakindeba neza mpitamo kujya hafi mu rugo nanze kujya kure kugira ngo batava ati ngiye kwigira indaya ndakodesha hanze njya ndakodesha ariko nkodesha hafi yo mu rugo igihe kiza kujya noneho umusaza abona ko ari ibintu bidakwiriye ahambwa ati huya noneho warasebye yego kandi na runaka nubwo uwo mwanzi nagaruka urumva bizari ibindi bindi ubwo ngubwo ahubwo ugafata abana ukagenda ukabaha iwabo ukongera ukiyubaka bundi bushyashya ukabaha iwabo w'umusore yego nkabona ni ibintu bigoye natarekura abana banjye ariko najyaga gusenga nyine umutima imana ikamumureza igihe cyaje kugira rero ndibana n'abana banjye muva muri karitsiye muri karitsiye ndavuga ati n'ubundi niba gusaba narasebye ntacyo nyirengera ndihangana ntangira kwitoza guhinga ntangira kwitoza gukora imirimo ya hato na hato y'amaboko yatuma mbona ubushobozi abana narabareze nkajya mbwa na papa wabo kandi ati kugufasha nzagufasha ariko kubana wapi rimwe na rimwe akamfasha igihe kiza kugera ntangira noneho kujya kurambagizwa bundi bushyashya ariko nkumva wapi tangira ku hakaza abandi bari gutereka yego cyane ko iyo nabaga ndi nko kujya gusenga hari igihe aha hari abantu bambonaga ngenda gutyo cyangwa wenda ndi nko mu murimo w'imana ntibapfe kumenya ko ndi umugore aho cyane ko nari nabyaye ndi umwana ntapfa umuntu apfa kumenya ko ndi umugore kere kubona abibwiraga ubwo rero bagashaka kongera gutereta kuko cyane ko batazi kuri umugore yego ariko nkubwira ati washaka kugerageza nkubwira ati ngiye ndi umugore ntabwo ndi umukobwa ubwo rero bamwe bagenda babimenya bakura amateka n'amakuru bakagenda babimenya igihe kiza kugera ngira isezerano kuko nzabona undi mugabo nkumva ni ibintu bidashoboka bakabimpanurira ni gute umuntu w'umumama ufite abana babiri yashaka undi mugabo nkumva nta mugabo nabona rwose n'abana babiri kandi ntahamagara papa wabo akambwira ati wapi rwose ntabwo viza yanjye ariko uriya ni umuntu w'umuturage nkabyakira mwishyiramo yuko nzarira abana banjye mpaka ubuzima mutangira n'abana bawe muragenda butangira kugira ishusho bwatangiye kugira ishusho umuhungu wanjye akamenya ubwenge bwo kureba mushiki we naba ngiye nko guca inshuro akamenya ko asigara mushiki we bakaguma mu rugo mpaka igihe ndi bugarukire n'abandi bujya gusenga tukajyana tukaba tutajyanye bakaguma mu rugo nawe yarabibonaga
umwana twarabanye rero barihangana bakamenya ko bariye bakamenya ko batariye nabo bwati nyuma y'ubuzima azaza ubundi buzima nyuma rero ubwo Imana ibimfashamo gihe cyaje kugira imyaka yari ibaye itatu uwo mukobwa namurese mu myaka itatu ndi jyenyine Imana ikajya imumuriza abahanuzi bakaza ati nyuma y'ubuzima azaza ubundi buzima bakambwira ko Imana igiye kugira neza ariko avuga ati ubwo ni iby'abahanuzi nyine rimwe na rimwe nkaba nk'abapinga nanga kubyemera igihe kimwe rero nari ndi mu masengesho y'iminsi itatu tugiye Imana ivugana nanjye mbwira ko Imana undi mugabo kandi uzandana n'abana banjye nanga kubyemera numva ko ari iby'abahanuzi nyine bicyo gihe ariko icyo gihe narabanje mura n'ubuki nabo butoya abantu bakajya bashaka kuba babura aramfata umwanzuro wo kuba nabajyana iwabo noneho ndavuga ati ngiye kurekura mbajyane no kugira ngo kubuze bitwe n'inzara kandi wabone n'ibigo ngiye kubajyana ariko undi mutima ukambwira ati ihangane yego umutima wari wo kubajyana wari wunganza icyo gihe ndapakinga ndapakira bati ngiye kubajyana yego bari bamaze gukura umuto yari amaze kugira igihe umuto yari amaze kugira imyaka ibiri icyo gihe ubundi umukuru yari ageze mu myaka irindwi ndabicuza ndababwira ati bana banjye babona uko bimeze uwo mukuru we yari azi n'ubwenge naho ati uzi ukuntu byagenze gusa ubuzima wari urimo none birangiye kubashyira iwanyu akarira ati ntabwo twebwe twagusiga igihe cyaje kugira rero ndavuga ati ngiye kujya n'abanyekundi nzajya nza kubasura ndabatunganyiriza imyambaro nk'ejo nzabajyana njya gusenga ngiye gusenga rero ubwo icyo gihe nari ngiye muri repetisiyo mahura n'umuhanuzi Imana yatumye ariko sinarabapingaga numvaga ko ibyo bambwira numvaga ko ibintu byose byambaye Imana yanditse icyo gihe yarabantu yarambwa ati Imana yakumyeho yuko nibibeshya ukajyana abo bana ku gishinwa ntabwo nari mazi arambwa ati utaragira ku gishinwa uzakora impanuka uzacika amaguru Imana yambwiye ko abantu bihorera ntizi ukuntu bazabaho ntizi ukuntu bazakura kandi ni ishuri urimo narabyakiriye rero ndavuga ati Imana mbabarire ku bw'umugambi nari mfite wo kubajyana ngeze mu rugo ndabwa ati bano banjye dukomeze tube mu buzima dutegereze Imana twarasenze rero ndasenga igihe kiza kugira mbona undi mugabo isezerano iyo barasohoye haje undi musore nyine ntambwira ko ankunda ubwo yaje aje gukorera aho mu gace k'iwacu ariko arabanza kureba amateka yanjye arabanza yigira mu rugo nyine agana n'umusaza agana n'umukecuru arabimenyereza byose arabimenya arabimenya amenya uko byagenze nyine amakuru ntago ajya abura bamubwira amakuru ariko nawe aza kungiraho ansaba ko dukundana ambwira ati wapi njye nta rukundo mfite ndavuga ati se uraza kunkunda mfite abana babiri urankunda gute kandi ariho abakobwa bagukeneye nkamwereka imbogamizi nkaba ati wapi ntabwo byashoboka nkaba kumunga ari nangira nyine aba ati wabyanga byo wabyo ariko ndagukunda nkaba ati ibyo ngibyo byo kunkunda urankunda rwose ibyo nabihaze ibyo nabyumvise kera nyine umwana numva ko ambeshya nawe ndaba ati reka ntabwo ibyo ngibyo nabyemera ndaba ati kereka ndaba kereka Imana niba ari Imana izamanuka ikazi ikabinyemeza ntabwo mbese umuriro ukamanuka ugatwika yego ati kereka Imana niba ari hari akujika avuga ati ndakwibutsa mwana wanjye dore noneho uyu ni we ngiye narabwiraga rwose umuntu afite ibikomere byinshi cyane numvaga nta yindi siteresi nshaka numvaga nshaka kurera abana banjye ariko nyine naje gukomeza nabate wa mana we rero twumvikane nimba uzi ko ugiye kuba undi mugabo ufite ukuntu uzabigenza noneho bikamenyekana no mu muryango ukamenyekana ariko ntapfuye kongera kugenda kuri cyo gusa ubwo icyo gihe rero naje gusenga
mwabantu umuntu yanga kwihangana ariko akazihanga naje gusenga ubwo giye kimwe imana imisezerano y'uko nyino ntabuze uko byagenze gusoma umuntu zarambwa ati umuhungu umeze gukena gutya sagukena gutya uriya niwe wawe none njya nabyemera ariko byemera ntabyemeye ndakomeza ndabisengera birangira n'ubundi byemera ariko nkumva ni ibintu bitazakunda ko umugabo yarera abana batarabi umuhanuzi arakubwira ati umusore umeze ukunuku niwe imana niwe wawe yego ndarabyakiriye rabati nimba ari imana ibivuze koko ndabate ko imana ivugira muri mwebwe gusa njye ntabwo yansanga ubwo urumva hari haje abona ibintu byo gupinga narasize ndavuga ati wa mana we nanjye uzaza ubimbwire nibwo nzemera yego icyo gihe nakomeje gusenga ntacyo urabwira umusore nasigaye nakamubwira cyane ko nakundaga kumakanira nkaba ati nta bintu byo kongera gukoresha umutwe nkeneye umutwe wanjye aho nkeneye kwita ku bana banjye nkeneye kubona stress nkeneye umutwe wanjye ariko we ukabona ko nta kintu bimubwiye kandi akakora ibishoboka byose akanyereka ko akunze abana banjye ariko njyewe muri njye natije nkavuga ati buriya ni ubugega bwo kugira ngo ambese nyine tubane n'ubundi nawe ambabaze kuko ntabwo niyumvisha ukuntu umugabo cyangwa se umusore yakunda umugore ubyaye kabiri akabana nawe n'abana yumvaga ari ibintu bidashoboka cyane icyo gihe nkajya gushidikanya ariko undi mutima ukambwira se ko bagenda babikubwira ugiye gusenga bakabikubwira ese nyine nkajya gushidikanya umutima wanjye ibi ndi kubivuga ntabwo uhamye kugira ngo n'undi wese uzahura n'icyo kibazo azamenye kwihangana cyangwa se n'uwukirimo agire kwihangana nyuma y'ubuzima ajyaza ubundi buzima icyo gihe rero nakomeje muri urwo rugamba ariko ndavuga ati ngiye kumupima ukwezi kumwe mugerageza ndebye nkamubaza ese niba unkunda uzabana nanjye n'abana banjye utambwiye ngo mbajyane iwabo cyangwa se mbajyane kwa nyirakuru akambwira ati huya wanga kurera umwana w'undi kandi agakura ngiye nagukunze ufite abana babiri sineze kugutandukanya nabo nkumva ari kumbeshya ariko undi mutima nkareba hariho nk'abantu benshi nyine we nagendaga mbona nkumva nk'amateka yabo nkumva wenda ngo uriya abana uriya si papa wabo ibyo nanone bikagaruka bikankomeza ariko gushidikanya ntibibure nakomeje gusenga ariko nanone nkishyiramo ikintu cyo kuvuga ati se gusenga n'ubuzima bwo kubaho gutya buzagereza hehe ariko nkomeza kwihangana igihe cyaje kugira ndamwimera ndamubwira ati nta kibazo ariko ubwo ukwezi kwari kurenze nkamubwira nimba wumva ukeneye ko tubana uzemera n'abana banjye akanyemerera igihe cyaje kugera rero ndabanza mpamagara papa wabo ndamubwira ati se urumva ntabwo nde kuko ufitiye kuba twasubirana arambwira ati rwose mutoni ntakubeshye numva urukundo rwanjye nawe rwarakonje pe ndumva tutazasubirana ndabona none se nishakire arambwira ati shakire nta kibazo ubwo rero ndavuga ati wenda wasanga ari soni yagize zo kuba yaza gucyura ahantu batamuzi ndabanza ndamubwira ntibye nzaza kugusura tubiganireho hanyuma nguhe abana bawe njye kwishakira arambwira ati nta kibazo we yakubwira abana yari ari redi kubakira yego nicyo muri icyo gihe nagiye ndamusura ndabimutekerereza mubaza n'impamvu y'icyabimuteye si ubwisobanuro ariko butanyuze ariko mbona ko nyine harimo ikibazo ndavuga ati oke ntabwo ati urabizi no kuva na kera ko nkubaha ndetse no mu buto bwanjye uretse ko nakubahaga ariko nimba ari ukubihisemo nta kibazo kandi urakoze ngenda watse ariko abana ntagomba gusegera ndamwatireka mbajyane n'ubundi imana nishima ko nshaka undi mugabo ubwo
zanimana n'abana banje utazabyemera azabyihorere. Kizi yarabyemeye aravuga ati wowe gena numva ko bikugoye uzabane nta kibazo. Kigewe ntabwo yagashatse undi mugabo. Oya nta mugore afite. Yego. Nubwo nta afite. Yego. Cyane kurega buri iyo umuntu afite amafaranga ntago apfa gushaka. Yego. Naratashye rero mbona ko na gahunda n'ubundi afite yo kuba twasubirana. Noneho ntangira gukomezanya n'uwo nguwo nsabaga ko dukundana. Nkajya mbona afite gahunda ariko nkagiramo ubwoba. Nagira ubwoba mvuga ati wenda arambeshya aho mbimwemereye ahita yemera ko ansaba. Ariko umutima ukanga ukambwira ati none byaba nk'ibyo wa mbere. Ariko n'abantu nyine bakamvuga turiya se ibyo ni ibiki. Yego. Narabyemeye ariko ubwo aho ngaho naribanaga aragenda abibwira mu rugo. Barabipanga barabivugana baramose yabyemeye nanjye nyine ubwo ngubwo mbajije se urambesha kuko babyemeye ntegura ikirori njye kugusaba ndavuga ati nta kibazo. Ubwo icyo gihe twatangiye gahunda zo gusaba inzoga arazitura nagiye mu rugo ubwo ngubwo nk'umwana mu rugo araza arasaba tubana gutyo kugeza amagingo n'ubu ngubu niwe turi kumwe. Yego. Urugendo rurerure. Urugendo rurerure ni byinshi cyane. Wumva nko mu mutima wawe uyu munsi wumva umeze ute? Uyu munsi ntago nicuza. Ntago nicuza kuko ntago uko nabitekerezaga cyangwa uko namubonaga ntabwo ariko ameze. Cyane ko ubwo nyuma tumaze kubana numvaga ko wenda hari igihe kizagira akampinduka akaba yashaka wenda kwanga abana banjye cyangwa agashaka kuba yashaka kuntandukanya nabo tukabana mfite ubwoba nzi ko igisanisa icyo kintu kizabaho. Ariko tumaranye imyaka itatu n'amezi icyo kintu ntacyo muziho. Yego. Nta n'impinduka mubonaho. Yego kandi n'abana ndi kumwe nabo. Umara imyaka itatu uwa mbere mujye muvugana uwo papa w'abana. Ubundi twajyaga tuvugana kubera ko niwe wabishyuraga mituweli. Twajyaga tuvugana agiye kubishyurira mituweli ariko kubera ukuntu byageze aho ngo maje kubona uwo mugabo ntabwo nakuze kujya mpamagara cyane. Yego kugira ngo hatazazamo ikibazo. Yego. Yego. Ariko iyo nk'iyo wenda tuvuge abana wenda kubera ko umuhungu wanjye mukuru abizi hagiye wenda abwira ati ese wajya uhamagara papa nkamusuhuza nkamumaha kuri telefone akamusuhuza bikarangira. Ntabwo bajya bamusura cyangwa se we avuga ati ndumva nshaka kubonana n'abana banjye bakaba babonana bapa. Aya sibyo kuvuga kuri telefone. Aho nshakiye ntabwo yari yabasura nanjye ntabwo nari najyayo sibyo wenda kuvuga kuri telefone. Muri make ntarabonana n'abana be muri icyo gihe. Oya. Kereka wenda kumwiza nk'amafoto yabo kuri WhatsApp. Ko numva ari danje umubyeyi. Yego. Yatare. Ni ibintu birebire cyane. Niyo ndi wita igikomere. Ese uyu munsi wumva umutima wawe gikomere cyarakize? Kuri uyu munsi rero hari igihe umuntu ageramo akagira ibintu yibuka akagira n'ibyo yirengagiza ariko nsa nk'aho igikomere cyashize bitewe n'ubuzima ndimo cyangwa bitewe n'urugo mfite bitewe n'ukuntu umugabo tubanye bitewe n'ukuntu amfata bitewe n'ukuntu ankundira abana bitewe n'ukuntu anyize icyizere cy'ejo hazaza kandi nanjye n'ibyo ngenda mbona dukorera ntabwo igikomere ntabwo ibyo wabyibuka ntabwo ubyibuka niyo gashatse kuzugira ukirengagiza nta mwanya wabyo nta mwanya wabyo. Yego hari igihe umuntu agera akavuga ati sebundi mana ni ukubera iki wanshijijemo izira nzira zose ukabitekerezaho se ni ukora uzi ko irari ryose zirari ryanjye kuki wangoye ukaba washaka kubaza imana. Ibyo bijya bibaho ariko ubu tuvugana rwose
kugira ngo yibone ko nta kibazo meze neza pe naze neza ari ubwo umuntu yakumva ko ibyo bintu byose ari byabayo eh byambayo ibanga ni irihe ibanga no gusenga wow ibanga no gusenga iyo wasenze neza imana nta kitagukorera yego iyo wasenze neza nta kimana itagukorera kandi imana hari igihe iduha ibintu twa tukabyita ko ari bigeragezo ariko imana ibiri kwishakira igitambo cyangwa se ibigira ngo ubuhamya cyangwa se ungererwe kuba wagira icyo umenya mu nzira zawe za buri munsi yego uyu munsi wabanye n'abana igihe kingana gutyo ni kinini cyane bibaye ngombwa ko papa w'abana aza akagusaba imbabazi akanze imbabazi se zibyamariye se zibyagukoreye akagusaba kumuha abana akabajyana aya kuba muha ntabwo byakunda ntabwo byakora kandi n'uwo turi kumwe ntiyabyemera ntiyabyemera cyane yuko nubwo twabanye wenda bakiri bato ariko ubu tuvugana bamaze gukura umuhungu wanjye ageze mu myaka 12 umukobwa ageze mu myaka 6 ndetse n'undi twabyanye afite imyaka 3 ubwo uri kumva ko rero nta cyatuma gikora niwe papa we bazi kandi nuko abafata nuko abarera urumva n'abana mu rugo yego ubwo rero nta cyatuma banange bwikuraho dusa nk'abagana ku musozo wenda ni byinshi cyane tuzagenda tubigarukaho ariko nshaka kugira inama abantu uyu munsi hari abantu ba nkurikije inkuru yawe hari uburyo umuhungu yakoreraga akagukunda biza kugera ku rwego bigenda uko watubwiye wumvaga ko imbere nta kintu kizigera gihinduka imbere hari uburyo bizaba bimeze uyu munsi hari n'abantu babitekereza gutyo kandi challenges rimwe na rimwe umuntu wageze mu rugo hari challenge hari ibibaho bigahinduka yego inama wamugira nize yego urakoze inama nagira abantu baneze amatwi cyangwa bari kumbona ku buhamya bwanjye hari nk'ukuntu wenda nk'urugero nk'ubwo buzima nari ndimo bwo muri urwo rugo rwa mbere nabonaga amafaranga twe tumaze kugira nabona ukuntu nubwo wenda famiye itankundaga nabona ukuntu anyizeza ibitangaza kandi njyaga kankunze numvaga ko bitazahinduka cyane ko noneho nari ngeze mu rwego rwo kumwiringira 100% ariko icyo nabwira abantu cyo kwiringira umuntu udashizemo gusenga naho waba uri kuvana n'ahantu waba uri kubera yuko wiringira umuntu uyu munsi ariko ejo akakwihakana ariko imana niyo itajya yihakana abantu kandi na abantu nagira inama abamama nagira inama uko waba umeze kose waba ukize waba ukenye pasuwadi ni ugusenga ukizera imana kandi ukagira guhamya ukagira no kwihangana iyo wihanganye ibyo ubona cyangwa se ibyo uri kunyuramo biba biri kugutegurira ejo hazaza hawe hari igihe ikintu cyiza ari nk'ishuri iryo shuri iyo waryitwayemo neza uratsinda ugira kwihangana ugira gutona ugashikama amaboko akujomba inkuru zikaba nyinshi inzangano zikaza imiryango ikakurekura ariko iyo wasenze imana ukayikomezaho ukayiha ikubera data ikakubera na mama murakoze cyane imana y'amahoro yaho umugisha cyane kandi dushimire abantu bose mwabanye natwe muri ubu buhamya bw'uyu muvandimwe twari twaganiriye uyu munsi katumushimire cyane kwemera gutanga iyi nkuru y'ubuzima bwawe ngo ifashe abandi ikomeze abandi ni ikintu gikomeye cyane hari byinshi ntekereza ko hari n'abantu bakurikiye iki kiganiro bakabona hari bimwe uvuze amarangamutima akaza n'ijwi gusohoka bikakugora ariko ni ikintu nyine uba witangiye kugira ngo bifashe abantu ntabwo ari benshi cyane bemera kuba babikora turagushimiye cyane kubw'umwanya wawe kandi dushime n'abantu babanye natwe uyu munsi ari umuntu ushobora kuba ari mu bibazo nk'ibyo wanyuze mu bibazo by'urushako uri mu bibazo by'abana uyu munsi hari abo tubona bafasha abana bakabacisha kuri za televiziyo bagiye kubajugunyira
base kuri za kiriziya no mu kazi no muri za nyabugogo hose yego nyabugogo ni wajyayo ngo uhamara iminota utabonye umugabo uri kwirukanwa bamuzaniye umwana yego ariko uyu munsi amubyeyi ari gutekereza kuba byakora icyo kintu nyakora icyo kintu munsi nago nje kuvuga ngo umugire inama kuri kamera kuko utazi cyangwa se atabanje kuganira nawe ariko muganiriye hari byinshi cyane wamufasha hari byinshi cyane wamugira inama nk'umuntu wabibayemo kandi akaba yarabirenze ari mu bindi bisubizo by'Imana niko twavuga.